abafana baje kubashyigikira bishima kuri iki gitego cya gatatu babonye kuko kibahesheje intsinzi kuri penalty. Navuga ko ayo ni amashusho y'uko uyu mukino wagenze, ndetse navuga ko uyu mukino muri makeya ari umukino mugiye kongera kureba ibyaranze uyu mukino muri make, ariko twavuga ko byanga bikunda n'umupira abantu benshi batekerezaga ko wenda u Rwanda rushobora kuza gutsinda ariko rukaza kuvamo, ariko birangiye rutsinze ndetse ruranakomeza. N'ibyishimo, tsinda we batsinde, komeza ubatsinde, bivuze ko ikipe y'igihugu ya Mali ikurikira. Ni umukino byanga bikunda, abakinnyi b'u Rwanda bazakina bazi neza ko igikombe cya Afurika kiri imbere yabo, bakeneye kongera kukijyamo, bakeneye kongera gukora ibyo twakwita amateka, bakeneye kongera gutanga ibyishimo. Ibi ni byo byishimo by'umupira, ibi ni byo abanyarwanda bari bategereje kuri abasore imyaka 27. Ntekereza ko bashobora kongerwamo n'ababandi noneho bujuje iyo myaka, ariko bashobora kuza gutanga umusada, kuko tujya tubona n'ubundi mu mikino Olympique hakina abatarenze imyaka 23, ariko bakemererwa basore batatu cyangwa se abandi batatu bari muri elite cyangwa se muri equipe senior, bashobora kuza gutanga umusada bakenemo ako kantu k'imbaraga ndetse na experience. Si ubwa mbere u Rwanda rugiye gukina na Mali, kuko urabika ko mushakiye igikombe cy'isi byarabaye twakina na Mali y'abakuru, wabizi uko byagenze, ariko kugeza ubu ngubu nk'uko bivugaga hari ukwezi ko gutegura buri kimwe cyose kigomba kujya ku murongo kugira ngo bikunde. Ni tariki ya 20 z'ukwezi kwa 10 na tariki ya 27 z'ukwezi kwa 10. Byari ibihe bidasanzwe Olivier kuri televiziyo Rwanda ndetse no kuri Magic Sport TV. Ibitego bitatu ku busa bitumye u Rwanda rwikarifiya. Reka dushime abanyarwanda bose twabanye muri uno mukino. Ubwo birumvikana ko gahunda cyakomeza kuko turacyafite Mali hano mu kwezi kwa 10. Hari byinshi byo kuza gutegereza, hari byinshi bano basore tuza kubasaba mu by'ukuri, ariko nabo hari icyo baza gusaba kugira ngo bazagere kuri yose. Olivier gushimire cyane, urakoze cyane Titi Kashima. Bashime na mwese twabanye, nshimire ekipe ngari yayobowe na Gustave, ubundi gahunda za televiziyo Rwanda na Magic Sport TV zikomeze zibanogere. Ciao ciao.